Man, reka nkubwire, inkweto naguhaye n'ishati ngiye kuguha, sibyo? Ariko ikintu cyo gusabiriza se ntukireke. Ibintu byo kuza ngo ntago nariye, ngo ndasonze, ngo nta mwenda, ngo ntaki. Njye nshobora kuguha sugire ikibazo, ariko ndashobora kuguha bikakuviramo ingaruka, sibyo? Ibintu byo gusaba wapi, sibyo? Nyine chéri wanjye yarayizanye, nyambaye ndabitambere. None rero yitwarire, wenda undi munsi wazasanga nateguye utundi tuntu runaka. Nambare ahubwo ndebe. Nyine ntabwo igukwira, uzagenda ugabanyishe. Sisi. Uzagenda ugabanyishe cyangwa se uzashaka agakora karekare ujye wambariramo. Sha man, yambwiye ngo ngaranzanira noza amashini, rero ndayitegereje. Reka nigendera aho. Oya, none se ugiye kugenda nonaha? Ndatashye nyine. Utanamurebye se? Ese ushaka umuriro? Shaka ko umureba, ni umukire. Hanyuma? Ahagaze ikofi zimwe nshobora no kuguha. Ariko mu kanya tugiye gutembera, tujye kurya inkoko, nishaka urukwavu ndarurya nyine urumva. Bambyungukiyemo, reka mbere tugende. Nyine ba witonze tu, witonze kugenda, ko n'amahoro ntabwo najya ngiye. Ah, chérie. Ako kanya bigenze. Wuzuye. Chérie, narinje. None ujya wuzura? Se hoteli wambwiye turagendamo, turasohokanamo, turagenda wambaye gutya? Reba, ndebera ibirenge, eh? Jamaye ariko. None se ubwo utekereza utakuze umeze gutya? Chérie, wowe rero hari ikintu utazi. Kuko nguko ntacyo bitwaye. Wowe ubabajwe nuko ngo kujya muri hoteli n'ibiki byo bikubabaje. Byabajura banjujubije, banjyanye ibikoresho n'imyenda byose. Uku ndeba uku. Icyo kintu nzigaranye mu nzu cyonyine, iyi niyo myenda yonyine nzigaranye. Ibyo rero byari bitari kukubwira ngo bitari gutuma wibwira ngo bimeze bite. Nuko se utarinjije, bagiye kukwibura? Nari niyemeye ngo ngiye kurya inkoko, ngo ngiye kurya inkwavu, ngo baranzanira amashini, ngo ndaba meze neza, eh? None uzi umeze nk'inzegera yaraye muri borodire. Ubundi chérie urankunda. Kugukunda se udafite amafaranga agiye nagukunda? Kuko se wa mukobwa arimo arakubwira ko bamwibye, yagize ikibazo, hakurya ngo umuhe na pole, ukamufata amagambo, urumva amaherezo ari ayabo. Kuba bamwibye n'uburangare bwiwe, byakagombye kuba yabanje gutegura ibyo twasezeranye, akabanza yasohoka, nta n'izo nkoko nkabanza nazi akamwiba nyuma. Ubundi chérie, njye ubu ngubu aka kanya mbagaze ahangaha, ubu ngubu ndashima Imana kubera ko iyi myenda babashije nayo kuyinzigira, kubera ko nayo nirirwanya. Ubwo si nayo iyo bayitwara, ubundi bakansanga ndi mu buriri ndyamye, byose bakabitwara mpagaze imbere yawe. Data, pole, ihangane. Kuba nyine batakwambaye n'ubuzima bwawe, shima Imana kuko ntabwo baguciye amaboko, uzabona n'ubundi. Bayaho nyine uhera kuri zeru, zeru ikabyara rimwe, rimwe ikabyara kabiri, nyine n'ibindi uzabibona. Ariko chérie, ntabwo ibyo ngibyo aba ashaka kubyumva, ntabwo aba ashaka no kubimbwira. Chérie, byose kubimbwira ntabwo bakunze kuba duhagaze aha ngaha, ahubwo byose kubimbwira tubona wampaye na kare. Ubu ngo nitugende tugiye kuganira mu nzu. Wowe ndakuzi ku buryo mujyana mu rugo iwanjye? Icyo gifuka urabona cyajya mu rugo? Ese ubundi uzanye Chérie, ako kanya uhindutse ni Uzanyemo iki muri iki gifuka? Nta nubwo wagombye kujya. Nyereza hano ndebe icyo uzanye. Chérie, nabonye utudodo ntanga kuzira mu mazi. Dodo se wabonye ngende? Ukuntu ukwangiriza idodo. Dodo akira nawe, ajya kuzirya abantu. Uze n'ibirenge. Wajya ugira umutima w'ubumuntu. Ipantaro byacitse, ibipira byarebutse, nguzanire, eh? Njye se ndi inkwavu? Urasekeje. Njye nta mafaranga ufite sinshobora kubikora, eh? Urandebera ra, urandebera n'imboga rwatsi rwose, urazanye ngo chéri agiye kurya. Ariko chérie, uzi ukuntu zambuye njyewe? Ariko chérie, wakakwiza imboga. Umva, reka nkubwire, umva, nta ushobora kumbwira. Araguha ibiryo ukabimenya. Chérie, wajya ugira umutima. Se kuko nimba ziguhaye zikuye ku mutima, urazijugunya icyo wagamije? Mu bigaragara byo ko uzishaka se wazitwaye. Ati amusore nzitwaye. Shiriza imbaga zimwihese. Zimende ntabwo ndibura cyangwa mpaka. Bivuze ngo uransuzuguye, ngiye umwanya wanjye nafashe kujya kuzishaka bazikuzanira. Zimuye. Wagenda uzitwa ugiye kuzirira ikintu usabye ushaka wazitwara mu mwenda wazitwara cyangwa n'uko ushaka kuzirira. Ntabatinze kubaho rwose. Ibi biboga dodo ni byo no gushimira. Cyakora nawe wari ubayeho nabi ugenda wihuta. Ushaka ushyira mu mufuka wanjye nigendere. Ibi byose se ni ibyanjye? Ibyo byose ni ibyawe, byitwarire rwose. Ni ukuri kw'Imana mbabarira. Nabivugaga ndimo ndaburaga. Ntabwo nari nabikora. Nkubwire ikintu kimwe, ndakwiyamye ntongere no kunkura. Dekure. Ndakwinginze. Mva muko, mva ngo Ndakwinginze mbabarira. Dekura, ndakubwiye ngo iyo mva mubwize ukuri ntongere no kunkuraho. Ubundi wambaye iyo mashini ibyawe karimbo imashini sinjye bayizanye. Reba ahantu mva mubwire, uyu mwana w'umukobwa wibeshye umukorewe. Ibi ni ibihembo by'uko afite umutima muzima. Ikindi kintu gihari n'ibyo bintu by'imyenda ubanyibye nakubeshye kugira ngo ndebe wowe uwo uri we. Uyu mwana w'umukobwa wibeshye umukorewe n'izo ngo ko nari ngiye kukugurira ntaze tugende bari buze kuziba. Ese wize iki? Ese wize iki? Hari benshi dufata amahirwe tukayajugunya, abandi bakayitoragurira, bo bakabaho neza, twe tukabaho nabi bitewe n'ubujiji bwacu, ubwibone no kutanyurwa. Muri iyi minsi bwahawe intebe mu mitima ya benshi. Abantu basigaye baha agaciro ibintu aho kugira ngo bagahe abantu. Nyamaze bya bintu ushaka ku muntu ukirengagiza ko biva ku muntu. Ni nka ba bandi banga ingurube iri mu isayo ariko bakayibyiganiraho iri mu ikarayi. Iyo umukunzi wawe afite amafaranga aguhumurira nk'imibavu, ariko yakena akakunukira. Ariko siko bose babikora. Umukunzi wa nyawe ni wa wundi muzasangira byose, muzagukundira uko uri ntacyo agushakaho usibye urukundo gusa. Naho wa wundi uzagukundira ibyo utunze, uwo si uwawe, ntuzamutege umwanya atazagukerereza mu rugendo rw'urukundo kandi nta gahunda yo kugenda afite. Uzihanganira wa wundi muhuje icyerekezo kimwe cy'inzira y'urukundo, yaba akennye, yaba akize, yaba yarize cyangwa atarize, icya mbere ni urukundo. Ese wize iki? Ese wize iki? Iyi videwo niba uyikunze yisangiza abawe. Yari Bera wanyu, murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.